anje kenshi buri gihe iyo numva nshaka kujya gukora indirimbo tu macha kuririmba ku buzima macha kuririmba ku buzima busanzwe niyo kwaba uri kuvuga ati ngiye kuvuga ngo gang ducilinga gutya kwicyo wahisemo kurimba ku ndirimbo wenda zita ku buzima cyane n'ubuzima bubi wanyuzemo cyane ubuzima bwiza wanyuzemo ko ni kibazo buri muntu wese ashobora kwibaza aramutse arebye baby face yawe ndabizi umungu hangaha rwose uri kumuha inshuro njye ntabwo navuga ngo naciye mu buzima bubi kandi ntabwo naciye mu buzima bwiza sibyo urebye ndaho nyine tu naciye mu buzima bwanjye sibyo naciye mu buzima bwanjye kuririmba ku buzima sibyo impamvu nuko nicyo abantu baba bakeneye kumva ntabwo baba bakeneye kubabwira ibintu bitabaho burangiye sinjya nemera amande nubwo naririmbye ku mwana ako nk'indirimbo yanjye wabyumvisha ndakubwira ati shangelo mama like star mwana wiremera no bro urumva nayo ni fact ako ntabwo nzajya kukubwira ngo usa n'izuba ninde usa n'izuba sibyo njye ntabwo mbabyumva sibyo ntabwo mbaca kurimba ibintu biri real kabisa shaka kurimba ibintu biri real umuntu ya reflecting aho ese ubu nubwira umwana ngo arasa n'izuba cyangwa se muzamuha ukwezi uri sure twongeye kubaha ikaze tubashimira umunsi ku munsi uburyo mukomeza kudufasha haba gukora subscribe like share and comment. Ikiganiro rero ni The Lightness aho tuganiriza abantu bagiye batandukanye impano zigiye zitandukanye kugira ngo wowe wigunze uri mu rugo ufitiye ibintu ushoboye urebera aho bagenzi bawe bamaze kugera nawe bibe byagutera imbaraga zo kumva ko nawe ushoboye wegere nabo aho bakorera cyangwa se ibyo bakora uburyo babikoramo kugira ngo nawe bigupuse biguhe inspiration. Mbibutsa ko TV ni The Flame 24 TV ngewe cyogezaho umunsi ku munsi ni Victor. Muri uyu mwanya rero ngiye rwose sinjyamo n'ukuntu muvuga ubundi bitewe n'Imana afite birandenga nanjye reka nze mwegere ni umusore w'inzobe reka ntabwo ngende umuvuga reka nze mwegere ubundi abantu twite dukomezanya twizamukira atangira bibwira. Yewe ninjiye game nshaka ifaranga ritwaje imbunda maniga cunga uwo mwanya njegeze manuka manika isaha 4-5 kiza mu bando ufashe iyi phone nza n'ibirombe hano ni danger I be rapping like I choose to higa nshaka imituku sound the same nigga deja vu nshaka right now I be on the move outly or it prepare talk right now you already know hey wanyita dropped urakoze cyane. Yesu nabwiye ngo umusore ntago ari ugutwika arimo arari mu muriro. Drop team tuguhaye ikaze rero kuri The Flame 24 TV. Murakoze cyane kabisa I'm happy to be here cyane. Hari abantu benshi bagiye bambaza ati drop T tumutuzanire kabisa ura mwana ararenze ariko wenda n'abadukurikiye baraza kubibona. Drop team umuziki kuri wowe uvuze iki? Umuziki kuri njyewe ni ubuzima bwanjye tu sibyo kuko mfite ibintu byinshi nyine ngenda nkora mu buzima bigenda binyakipa ariko umuziki nicyo kintu nisangamo. Umuziki ni byose kuri njyewe kabisa. Hari ukuntu umuntu afata umuziki cyane cyane abantu bari hejuru mu myaka mikuru bakumva ko wenda umuziki ibya bindi by'ibirara cyane urarapa noneho bakavuga ati hari aho byapfiriye rimwe ako si comment imbi wenda ngira ngo tuganireho ariko kurapa ubundi kuri wewe byaje gute impano yawe yatangiye ite? Ngiye kuva na kera nakundaga umuziki cyane abantu muri bya bihe byaba Eminem muri za bibiri za Soulja Boy n'ibiki nge sinzi ari ukuntu ureba ibintu abantu bakora kumva nyine uri kubyiyumvamo byatangiye on area age ndi kuvuga nsubira indirimbo z'abantu n'ibiki ako noneho natangiye umuziki nigamo mu wa gatatu benshi barabizi nangira ibintu byo kuririmba akavuga ati bro cyakoze urabishoboye noneho ubundi urebye support y'abantu ni yatumye nkomeza cyane kuko ari ukuntu ukora ikintu uvuga ati reka niyongoze sibyo ako noneho wakibwira abantu akatavuga ati bro ibi bintu ni ibyawe man just continue sibyo urebye natangiye umuziki gutyo
za 2000 ubwo ni 2013 urumva nawe utagiye kera cyane umuziki natangiye 2013 ariko nyine ari byandi bisanzwe navuga ko game nangiye kuyinjiramo vuba vuba tu yeah aracyakubita twato beat two kuri mathematicale mame kabisa bro unjanye muri bya bihe man secondary kabisa ari vibe bro ngo twabijyanye muri real life kabisa twabijyanye muri real life umuziki wawe bitewe na support wenda ari kugenda ubona munsi ku munsi y'abantu bagusunika bakakubwira ati Drop urakora kabisa komerezaho ubona uyu munsi umaze kugeza ku ki wavuga ati nakicara mu kabari wenda n'urugero cyangwa se mu nama y'abantu bakuru yateranye nka defend umuziki wanjye ko hari ikintu umaze kugezaho bon umuziki kuri njyewe umuziki mundi ni haso nk'izindi zose murabona abantu babihiringa bakora iki waba urya mu biro waba usunika ibintu ku muhanda ni haso nk'izindi rero urumva stage ni gake aho natangiriye se wongera ubungubu sibyo mungubu nshobora kugenda nkahura n'umuntu na zino big names nkamubwira ati yo mfite bino bintu biranga kuko nk'ubu ngiye kuvuga ngo mu bintu byangejejeho urumva hari connection nyinshi maze kugira sibyo na opportunities zimwe na zimwe ngenda mpura nazo zangeza kuri dreams zanjye mvuga ariko kugeza ubu ngubu naracyari inzira nini kabisa yo kugenda ariko I believe ko everything will be okay kabisa yeah ikiganiro ni The Lightness aho umunsi ku munsi nyine tuganiriza abantu bagiye batandukanye impano zigiye zitandukanye kugira ngo nawe bigukore ku mutima wumve ko ukwiye kuva mu rugo kava iwanyu ugakora ibintu bizima bro. Drop T umaze kugira wenda indirimbo zingahe zagiye hagaragara zikoze neza? Bo maze kugeza indirimbo zingahe ubwo kuko zimaze kugera nko muri 5 hari indirimbo yitwa All Zip Down, hari yitwa Black Power, hari indirimbo yitwa akubwo ndashyiramo n'amakolabo nagiye nkora n'abantu harimo Kajuga, harimo Pine, harimo Pizzy, urumva zishobora kuba zijya nko muri 5 cyangwa 6 ba ubungubu kabisa ni muziki uno n'ubugeze nge navuga ngo ahantu haryoshye kuko ubungubu ndi gukorana na gang yanjye yitwa Yo Story kabisa turi gukora album izasohoka muri uno mwaka bitugendekeye neza nta kindi kibaye kabisa nge icyo nababwira nuko umuziki tubafite ahangaha abanyarwanda ntago biteguye bro. Draft nyamara nahabwiye umusore ahangaha ntago ibintu birimo gukina. Hari indirimbo nshyashya iri hanze muri no minsi nateye icyumvira ahantu nzanga abantu bayitaramiyeho yitwa Pine man, yitwa Pine ni indirimbo na featuring n'abahanzi bagera kuri 3 harimo Rick, harimo Waxon, harimo na Chris King abantu ababazi nyine ubwo barabazi. Ni indirimbo nziza cyane, go check to our YouTube channel yitwa Illegal. Indirimbo ni Pine kabisa nawe urayikunda for yeah. Pine rero hari abantu wenda batazi wenda nibisobanuro cyangwa se aho wagiye uririmba banza uduciremo gake nk'ahantu waririmbye kugira ngo n'abafana bawe ndabizi baraza kuba bategereje kumva live ya byanga bikunze. Bon indirimbo Pine sibyo ni indirimbo interesting cyane. Izina ryayo rero ni funny story buri gihe mba nshaka kumva nayisobanura tu. Hey, shine little mama like a star. Hey, umwana wiremera nuwo bro. Hey, I fit in your makanda like a crown. Do me like a bitch, you know how we go down. You already know, do you like an OG. Eat you all up like a din is on me. 693, you know how to style with me. Tryna take over like a real boss lady. Hey, you kill it like a stone, bro. Hey, tune the song in all colors. Hey, yeah. Cyakora none ino ndirimbo yawe wenda duhere nko ku gitekerezo
Igitekerezo cyaje kuri nde? Niwe wazanye igitekerezo cyangwa se nabo mwafatanyije wenda gukora ino ndirimbo? Man, ino ndirimbo iri mu ndirimbo za mbere zanshimishije cyane kubera ukuntu naho igitekerezo cyavuye. Abajama nyine n'abantu dukunda gukorana cyane kuko iyo ndirimbo navuze Kajuga nabo twarakoranye. Twafashe gahunda turavuga ati bro ejo tuzahurira Stosi byo tujye gukora. Avuga ati no nta gitekerezo dushaka kuvuga ngo indirimbo imeze gutya zezo ngo beat bihari wapi, no discuss the studio ejo tuzavugana icyo tuzakora. Man, ndabyibuka twageze turiyo duhita dukora beat yarangiye nk'iminota 5. Abana shout out to Josh kabisa wakoze iyo beat, n'umuje mufite impano for yakoze beat nk'iminota 5 tutadutangira kutuvuga se none ntuza indirimbo ubundi turaririmba kuki. Umujama nyine witwa Rick niwe wambwiye ati man ese utaririmbye abana urabona bora na Afrobeat byagere. Avuga ati akusukari ibyo kandi kuri ngewe nubwo amenye kuririmba kuri iyo subject. Ambwa atako let's go for it. Turandika man indirimbo twabikoze nko masaha 2 gusa itirangira yose. Urumva igitekerezo n'umwana n'umwana kabisa kandi nizere ko twari develop neza, umwana twamudevelop neza. N'izina niho ryavuye. Urumva iri kuririmba umwana pa n'ubundi bisobanuye long desire ugirira umuntu to. So ubwo urumva ubonye umwana akagukoma street desire nka kunitazamuka. So shana kaisa indirimbo yawe yasohotse kuri YouTube, wenda sinzi niba ari nande wenda ugize uyijyana, ariko indirimbo yawe yasohotse muri quartier amashumi yawe nkaza nk'aba Boris byari bimeze gute man? Ngenda shaka mu mood y'ukuntu byari bimeze kuko zari inzozi zawe gukora umuziki sibyo, ariko noneho za nzozi zawe wazitangiye aka clip kageze kuri YouTube urabona ama views n'iki byose. Ama views araryoha mwa abantu mwe mukore ama views kuri The Frame 24 TV. Byari bimeze gute mood yari njyewe n'abajama banje sibyo kubajama banje ndi kuvuga ko atari ikintu nyine bo. Urumva bumvisha indirimbo nziza they jump to it kabisa bakishima akavuga ati yo this is the hit kabisa sibyo. Ako rebye nje na bya birenze cyane kuko urumva nje narifite n'indirimbo nyinshi. Uribuka indirimbo nyinshi gukora itwa Zip Down nakoze na clip ya nyikubita hanze at that time kabisa it was mind blowing kabisa. Wavuga ati yo bro wakoze clip man birenze. Nje urumva ubu ngubu kubera ko nagiye gukora ino pine sibyo naramenyereye kujya stu na mari urumva najyaga nyiciro nyinshi to. Ako no the feeling navuga ni ubwa mbere nje muri studio ngiye gukora aho Zip Down. Bro numvaga ari inzozi kabisa, numvaga ari inzozi. Naho se ino si indirimbo izasohoka se ese ntabwo producer zayirya se ibintu nk'ibyo narabyumva kuko nakora gidiri ubwa mbere bora nakoranye na T Brown. That's a big name kabisa back in the time muri za 2014 gutya. He was the real deal kabisa. T Brown yajyaga indirimbo kavuga ati umuntu njye nakuze indirimbo ni ndo yikoze se T Brown already indirimbo yabaga ari nziza n'umuntu atarayo. Kabisa was a dream coming true kabisa. Wenda twerekeze ku buzima bwawe bwite bwihariye tuvenda mu muziki wa gatoya. Ubundi Drop T yasohotse ndagusohoka cyane man cyane kuko I do it. Wasohotse ugiye kwigurira akantu cyangwa se uri kumwe n'umuntu ugiye kumugurira akantu, ubundi mukunda gufata iki ku buryo mwumva mutuje ahantu muri? ubwo ndakeka uri kuvuga umukobwa ibyayo byose. Ubundi uvuze ngo akantu ukunda gufata reply yanjye bari imwe abantu bose barabizi ni kudara mitsingi iyo ndi kumwe n'umwana se n'amazi wayanywa. Ego rugara amazi wayanywa biterwa n'ubwana muri koga ni kumwe n'umwana mu kwifatira twatuntu tworoshye to twatunze dutuma umuganiriza neza apana kumubwira inzozi zawe kabisa. Ariko ariyizi bro ariyizi man ariyizi ngaho ugiye akantu mubwira man usa namubwira iki ni indiga yanjye nyine nawe arabizi hagumye ari indiga yanjye nyine nta kindi kabisa.
abaraperi ko ikibazo akunda wenda kwerura ngo bavuge ngo ngewe umwana ndanamwemera aho uri hose ukamuvuga n'akazina kavuga ati much respect. bro guki man urumva sinzi ntabwo ngo n'abaraperi gusa urumva man iyo umuntu mushyize hanze nitanje ariko nta nubwo ari ngombwa ngo njye kumubwira ngo gutya reka nawe arabizi man tuvuga cyangwa twarangiza ino interview ahita akubwira ati shaho niduhura nawe arabizi ko adakeneye shout kabisa kuri ino kamera wapi wenda reka ngaruke wenda iyo wandika indirimbo zawe utangiye kwandika indirimbo ugize igitekerezo kuko ibitekerezo bizira ahantu hagiye hatandukanye utangiye kwandika indirimbo zawe ni cyo kintu uhita wumva bwa mbere kikuje mu mutwe kwandika indirimbo zawe? njyewe ndi kwandika indirimbo akenshi tuvuga iyo ari indirimbo yanjye ku giti cyanjye atari featuring n'abandi kuko ari featuring n'abandi undi wenda guhereza igitekerezo cy'ikintu muri gukora anjye akenshi buri gihe iyo numva nshaka kujya gukora indirimbo nshaka kuririmba ku buzima nshaka kuririmba ku buzima busanzwe niyo kwaba uri kuvuga ati ngiye kuvuga ngo gang duciringa gutya ako still aba ari ubuzima kandi ukavuga ibintu ukavuga facts. That's what hip hop is all about, sibyo? Igitekerezo kenshi nyine usanga ari ubuzima to. Kwicyo wahisemo kurimba ku ndirimbo wenda zita ku buzima cyane n'ubuzima bubi wanyuzemo cyane ubuzima bwiza wanyuzemo kuko ni ikibazo buri muntu wese ashobora kwibaza aramutse arebye baby face yawe ndabizi umungu ahangaha rwose uri kumuha inshuro ariko like nyine ni ikibazo umuntu wese ashobora kwita yibaza. Man impamvu ndirimba ku buzima man ubuzima ni igitabo kinini cyane atari no kuvuga ngo gifite options nyinshi ubuzima bura umuntu ari ukuntu uririmba ikintu sibyo ugasanga umuntu akisanze moto nge ntabwo navuga ngo naciye mu buzima bubi kandi nta nubwo naciye mu buzima bwiza sibyo urebye ndaho nyine naciye mu buzima bwanjye sibyo naciye mu buzima bwanjye kuririmba ku buzima sibyo impamvu nuko nicyo abantu baba bakeneye kumva ntabwo baba bakeneye kubabwira ibintu bitabaho burangiye sinjya nemera amande nubwo naririmbye ku mwana ako nk'indirimbo yanjye wabyumvisha ndakubwira ati shangelo mama like star mwana wiremera no bro urumva nayo ni fact ako ntabwo nzajya kukubwira ngo usa n'izuba ninde usa n'izuba sibyo njye ntabwo mbabyumva sibyo ntabwo mbaca kurimba ibintu biri real kabisa shaka kurimba ibintu biri real umuntu ya reflecting aho ese ubu nubwira umwana ngo arasa n'izuba cyangwa se muzamuha ukwezi uri sure sure kabisa nuko bimeze. Tugaruke ku ndirimbo yawe Pin. Niyo ndirimbo wenda iri no kubigukorera cyane muri no minsi katuvuge gutyo ni terime zigezweho iri kubigukorera. Comment zimeze gute wabonye abantu barayakiriye gute? Indirimbo abantu bayakiriye neza cyane mbusanga nyine niyo ndirimbo ya mbere dukoze ukumva abantu benshi barayizi ama lyrics barayumva uko urumva iyo umuntu w'umuraperi kugira ngo umuntu azafate lyrics zawe abantu bari ikizame sibyo akantu benshi barayifashe yarabashimishije ujya no kuri YouTube wabireba hari ama views menshi gusa nyine ntabwo yari yagira ahantu twifuza gato indirimbo twifuza ko izagera ku ma TV yose abantu nyine ikaba national kabisa atari kuvuga ngo ni mu bafana bari aho hafi to ubundi abahanzi akenshi ugendeye no mu Rwanda hari ukuntu gasona neza nk'iyo mu baby uzwi nawe ureba nko kuri ayiji ukavuga ati cyakora uyu mu baby ararenze ukabona akarimbo kawe ibana yagakuruye agashyira muri TikTok ntago biratangira cyangwa se actually barahari kabisa kuko na video n'abana baba bari moto harimo bakeya wenda bazwi sinzi bake cyane atari benshi ntabwo byagera kuri level Shady by Vibing indirimbo yacu ushobora gusanga atarayizi atarigeze arayibona ariko ayibonye ndanayikunda sinzi happy kabisa uraza gutaginga
Shadia kugira ngo dukorere imiti ako se ubona kuno ama Instagram yacu ameze kabona umwana kuri indirimbo yawe cyangwa se undi muntu mujama ayishyize muri TikTok arayiririmbye ubona hari ikintu byongera kuri navuga nka promotion y'indirimbo yawe cyane kabisa ahubwo ni naho nyine mani promotion ivira to uko urumva nimba umuntu umwe yiririmbye undi akamubona yiririmba indirimbo ni Yesu ko mbona ari nziza sibyo arajya kuyireba yongera izo views n'ibiki noneho y'abantu kandi uko benshi bagenda kumenya niko na opportunities zigenda zifunguka inzugi zirafunguka kabisa wenda indirimbo zawe harimo n'ipin na muntu nakwegera kubaza ati se draft nta kuntu wajya nyambara nk'agapira ukajya mu bajama wawe bamamaza nk'aka company kanjye nta guhamagara wapi kabisa kuri nonoza niyo mpamvu nakubwira ngo ndacyafite inzira ndende yo kugenda kabisa wapi nta muntu wari wanyegera ngambwira ngo namamariza iki ngiki wapi kabisa manager Boris Sungu ntikamubonani ababaye ngo yaracyari hasi kabisa tugaruke ku buzima bwa nanone bwite bwihariye kuko akenshi umuntu niwe bufasha yivuze wenda ibintu byakubayeho umuntu bikamukora nko ku mutima yumva ko nawe niba bimubayeho atari wenyine bibayeho kandi ko nawe azabisohokamo ibintu bitatu wenda byakubayeho nka souvenir mbi navuga ko ari ibintu bibi yego muri no kariyeri y'umuziki muri kariyeri y'umuziki bro ni byinshi icyambere mpita nibuka sibyo nibuka ukuntu nyine nkiri mu underground ugiye muri studio bwa mbere erega bon ndabyumva kuba producer ku ruhande rwa producer abantu benshi ajya muri studio badafite impano cyane ariko hari ukuntu ujya muri studio ufite impano yawe sibyo ari ubwa mbere abantu producer akaguca amazi manige aguca amazi akaguca amafaranga menshi akakuvuna kabisa bikaguca intege nawe byadanje ndabyibuka mani njya gukora indirimbo yanjye ya mbere reka mvuga ngo naravunitse gusa naravunitse ndabyibuka indirimbo yarayikoze barago umwaka hafi ubwaka yose itarasohoka niruka inyuma ya producer mbwa si indirimbo yanjye bimeze bite agera arayinagira atahanze gutya mbwa ati fata nyine byarashire ubona uko umuntu yaguciye amazi to cyo ni icyambere ikindi cya kabiri sinzi ko navuga ngo ni ikibazo kubera ko nkuko nabivuze umuziki nayo ni haso sibyo mu muziki inzira zirafunganye cyane kugira ngo hari umuntu hari gutyo uzamuka urabizi ufite impano uhura n'abantu bakumva indirimbo yawe bakavuga ati pro man wereka tukubwize ukuri nuko wavukiye mu gihugu kibiba wagakwiye kuba ahantu hazima to akabona actually ntago kuvukira mu gihugu kibi nuko inzira z'umuziki zirafunganye ari nka gutya ukora indirimbo nziza ubyitezeho ibintu byinshi wahitayeho n'umwanya wawe ako kabona nta kintu nyine nta kintu ibyaye cyangwa se ikintu ibyaye nacyo ni gito kurusha ibyo expecting kumva nyine biguciye intege to ikindi cya gatatu subu ni iki ikindi cya gatatu ikindi cya gatatu navuga mu muziki urabona ari ukuntu ugenda ugakora indirimbo ugenda ugakora indirimbo umuntu akaza akayimanuka akava hejuru akageza kuri end yayo avuga ubwo ati indirimbo ari mbi kandi uretse zegereka ari umuntu akubwira indirimbo ko ari mbi ariko aguha fact akakubwira ati bro aka kantu gakoze neza aka kantu hari ukuntu wakishe gutya ibyo actually ndanabikunda cyane kuko biguha feedback y'ukuntu wenda wakosora umuntu akaza akayisenyaguza to akayishyira hasi akayica amazi ibyo bintu birababaza fo abaza cyane kabisa ndakeka ari ibyo bitatu kabisa n'aba haters baba babonye uri kubakuba inshuro erega umuntu yaguhetize ashaka isara kumanuka wese Rocky niwe ujya ukunda kuvuga ngo
ngo utagize abakwanga ntiwabona n'imigisha. so safi kabisa. Cyakoze uko wakoraga cyane niko imigisha igenda igira iteye impanuka. Ikibazo kindi cyanjye, ibintu byiza bitatu nanone waboneye muri ino kariyeri y'umuziki, wenda nta gihe kinini wenda umaze ukora cyane bikabije, ariko hari ibintu bitatu by'ingenzi byaranze umuziki wawe kugeza na n'ubu uvuga ati cyakora ibi bituma nsubira studio? Man, shabyo ni byinshi cyane. Icya mbere cyo cyita kinza mu mutwe cyane, ni support ugenda ubona ku bantu tu nka gutya. Nubwo navugaga mu kanya ngo igihe uhereza umuntu indirimbo akayanga, ako nonongeye ibyishimo nabonye abantu bumva indirimbo zanyu. Mfite nk'indirimbo nk'eshanu, ako guhera ku indirimbo ya mbere kugeza ku yanyuma hari igihe umuntu akubwira nyine, hari reaction y'umuntu wumva igutera goosebumps man, sibyo? Akubwira ati yo maniga, bro ko bore yawe irenze se, this is the shit kabisa. Ukabona byamurenze, yabuze na reaction akora. Man, ibyo bintu bigukora ku mutima cyane. Nimba abantu batari banabizi, ngiye binkora ku mutima kabisa, bati the next time ntabwo ngomba kumudisappointing, no ngomba gukora hit irenze. Ibyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri, umuziki kintu bura nishimiye, sibyo? Nuko mu muziki nagiye mpura n'inshuti kabisa nziza kabisa. Muziki nahuriyemo n'inshuti nziza sana, umuntu muhura akakubwira ati bro, nkako kundi ndi kuvuga mu kayo, nubwo support itaraba nyinshi ariko hari umuntu ugufasha man, hari umuntu ugufasha nka gutya akubwira ati bro ngwino ngiye nkukorera video tu, ngwino wenda nkukorera kano kantu, cyangwa se ngwino nkukorera ino ndirimbo ku buntu, mu producer n'ibiki man. Ibyo bintu nyine ari umuntu ugufasha, ukabona ko wenda ari kugufasha kubera ko nta nyungu zirimo, yashyizemo imbaraga nke. Ako no nge nahuye n'abantu man, sibyo? Akakubwira ati ngiye nkukorera video, akagukorera video akayikora nk'umuntu wamwishyuye amafaranga ageze mu murangaye, sibyo? Bro, ibyo bintu kabisa birambwira ati cyakoze muri ino sara cyarimo abantu bazima. Abandi ibyo uhita ubona nyine, niyo mpamvu navuze ati nungutsemo inshuti nyinshi nziza kabisa. Ikindi cya gatatu navuga ni iki se, nuko ikindi cya gatatu nuko ndi gukora ikintu nkunze mpora man. Akenshi iyo ndi mu muziki ngewe cyangwa se ndi muri studio ndi kumwe n'abahungu turi gukora, niyo moment ushobora kumbona nishimye, kuko burari imishi yawe ari myinshi man. Ushobora guhura nanjye ryayo ati bro bushimwe beza da, ariko ntabwo ushobora kusanga mfite bushi ya muri studio kabisa. Bari chill ya danje, no guseka, ni ibyishimo gusa tu kabisa. Reka nze gukomoza ku irushanwa nateye icyumviro kwa manager Boris. Nateye icyumviro hari irushanwa urimo, wenda tangariza nk'abanyarwanda, wenda rizatangira igihe ki, rirangira igihe ki, ese igisabwa ni iki kugira ngo abantu bagukorere imiti bro? Wallahi izina nawe twiga. Reka se ahubwo urakoze kuzanira sije men, kuko actually the next pop star yaratangiye. Irushanwa ryitwa the next pop star ryaratangiye hashize igihe, ryatangiye nyine urumva ryari irushanwa ryo kugira ngo bazamure impano, sibyo? Ryari open to everybody kabisa. No kuvuga abanyarwanda bose barabitanze, babishoboye bumva bafite impano. Stage ya mbere already yararangiye, sibyo? They had to select like 60 contestants, sibyo? Nanjye nabaye umwe mu baselected, mu bakomeje, sibyo? Ubwo ndi muri 60. Ni irushanwa man rizajyana kariya ku yindi stage kabisa. Ikintu ngiye nabasaba muri aka kanya nta n'ikindi man, mu supporting, kandi ni ikintu cyoroshye. Biroroshye cyane, nukohereza message ugavotinga umuntu, kandi ujya muri message, sibyo? Ukandika ijambo TNP, ugasiga kanya, ukandika 7, ukaheza kuri 15 10. Gutora ni inshuro zose wumva ushaka, wato ni inshuro 100 igihumbi umuhungu umuzamuye, kandi gutora n'amafaranga 35 gusa. Ikindi bisaba sibwo niki no kujya kuri Instagram, ukajya kuri page za The Next Pop Star zose, ukalikinga ama video yanjye, abantu kana commenting agasharinga kabisa. Ndababwiye ngo vuga ati yo nzabambikora iyo nzabambikora rero bituma umustar adindira cyangwa umustar aryemera. Bro gera ngo da umustar ndacyanga ground ya dance, ariko
sha kereka wenda mu maniga yanjye niyo yaba yankize mana amaniga yanjye hype ya danje ubu ngubu ari gihe buhura bagahita kugira nka Jay ukumva uri kuri level ya Jay bro cyakoze mana abajama bageje ko za support neza sibyo njyewe mani ku giti cyane shanda cyafite inzira nini yo kugenda bro nini cyane kuko cyangwa ndi umusitari kabisa haki icyizere kirarema bro uhereye none ushobora kuyitora urenze cyakoze ibyo abasitari bafite genda bifite ahubwo binarenze cyane ahubwo mani binarenze ariko wenda level y'ubusitari bwo sinaragera ariko icyo bafite icyo ndagifite ahubwo binarenze abapampe rero ba drafti umurebe icyizere kugira ngo cyo kiyongere kikube nka kabiri cyangwa gatatu iyo nzaba mbikora niyo nayo nkomojeho wibuke bizarangira ryari umuntu ategetswe gutangira ubu nonaha wenda n'urugero cyangwa se byatangiye iki gihe kugira ngo wenda nutora amenye ngo nzatora kugeza iki gihe kugira ngo abishyire muri gahunda zavuga ati ebana nugukorera publication akagenda amenya ngo iki gihe kugeza amaginga ye iri rushanwa rizaba rikimeze gutya na gutya umuhanzi wacu dushyigikiye azaba agifite amahirwe angana gutya man no mu isoko tuzajyayo that's the energy kabisa man irushanwa abiyandikisha bo byararangiye nta kindi kuko the stage igezweho niyo gutora basigayemo harimo abantu benshi 60 bafite impano kabisa irushanwa ubu byaratangiye gutora akakanya abantu bari gutora abantu cibira n'abantu ngo bari gutora kabisa bari kuntora abantu muri kunyereka urukundo rukabije irushanwa nyine iyi stage yo gutora ya mbere izaranye ku 18 ni kuvuga nibwo bazatangaza abantu bakomeje next round bazatora abandi numva next round bazakomeza abantu 20 ubwo bagomba kuvamo I think ni nka 40 ibyo bindi byo ntabwo namenye fresh 20 azavamo wenda nka batandatu bavemo babiri nyine bazahemba to ubwo guhera ubu ngubu kugera kuri 18 abantu ugiye mu gitondo byubuka ko bita ka message sha usigira ngo si byabaye kabisa amafaranga twaba tuyabitse mu mufuka award ni amafaranga ngahe bro kubera ko umuntu ashobora kumva ko ari award yoroheje bro nyina kumva ko ari ibintu biri simple se Yannick mani award irakomeye sobona Yannick yoroheje amazina yawe ni Yannick Gashiramanga aka Drafty irushanwa rirakomeye nyamara mugereho mu muremere like award ni gute award ni n'amafaranga $50,000 z'amanyarwanda z'amanyarwanda ko njyewe reka nze nkubwiza ko mbona amafaranga menshi nta muntu wabihakana men amafaranga $50,000 abantu bayabona ari bake but arimo opportunity nini none irenze amafaranga kuko there is a deal yo muri Sony bazagusinyisha contract sibyo nk'umuhanzi wo muri Sony man ibyo birenze amafaranga ngiye mbabwiyeje kuri kabisa tugeze aho ngaho kuri uwo mwanya mungejeje yose ibyo ayo mafaranga niyo bambwira ati bros n'ibindi bayatwibye ntari bari kiyo contract nkayisi ngiye ndishakira career yanjye kitera imbere to na prize nyine ubwo nta mafaranga $50,000 niyo contract bakagukorera album bakagukorera na video 3 ubwo ni Sony Sony man it's a big company kabisa ni big deal man akuzi uzi kwicara tuvuge wiyicariye anga muri Remera yawe bwado wirebera wiyicariye anga ukajya kumva ukabuzi ko uri muri company imwe muri nako muri label imwe na Kanye West na Lady Gaga man that's a big step kabisa effort Yannick anda tugaruke tuvuye kwirushanwa tugaruke ku muziki wawe ubu maginga yawe wenda usibye indirimbo yawe iri hanze ubu ngubu ni cyo kintu wenda kindi ubikiye abafana bawe babandi njya mbona ku ma comment abantu dufite ibintu byinshi cyane man njyewe n'umujama wanjye yitwa Shines kabisa shout out to Shines
n'umuproducer ufite impano kabisa, ufite akazoza wa mugana w'abarundi, ufite akazoza mani bro. Nuza turi gukora na album sibyo, dufitanye na project nyinshi cyane, ni ngengo yacu yitwa Yours Truly uko nabivuze kare. Turi gukora album, tuzakora ibintu byinshi, ama project menshi muzajya mubibona mbere, ariko first of all tubafitiye indirimbo ebyiri zigiye kuza yawana, muzitege men, kuko ni ikintu mutiteguye abanyarwanda ndabibabwiye kabisa. Wenda tugarutse nanone uburyo bw'imiririmbire yawe. Ngiye nkuzo utangira urapa turarapa nkuzo utangira urapa, ariko hari amakuru nakwiye kwa manager ambwira ngo ngusige uvanga ngama afrobeat ngama rap. Tubwire ubu nguri kurimba ubwoko bungahe bw'imiririmbire? Njyewe ubundi nkunda rap, nta muntu utabizi, ni nayo nkora, ariko challenge yose umpaye ngenda yikora. Nk'iyo pine twagiraga navugaga sibyo, ni indirimbo twahuriyemo na afrobeat sibyo, narayimanutse kabisa butosho, nago nakubeshye nabanutse butosho, narutangira rwose, narayishe bro, kandi na afrobeat. Nge I believe ko indirimbo yose wanzanira abantu kereka icyo udashaka nta kigura sibyo. Nge nago ngira limite nguvuge ngo nge ndi gukora trap cyangwa se ndi gukora drill actually nayo ndayikora sibyo. Ni kuvuga music yose ndoga tu niguriye music yari yose maza cyane. Abafana bawe bataza kuntera amabuye, banze ngewe bakwitira nk'akandi kantu gatoya, kubera ko bari bamaze iminota banakonje ngiro bazamure muri ya revo nyine. I got more green, when I pull out they be past me honey, I feel in this deep, yeah, the sea got me half, you know that I'm nasty way, ndi hano ghetto, sani je paper ni nanjye ndakaraga, kibiri cyanjye turya mu bubiri bune butanu, I be born like Harry, shooting not the smoke heavy, atumwambi turya mbiri, the ready hit that shit with me, for mission I'm doing big, inside my blood you know I'm going clean, all the stress then I'm born free, I be like oh when he got the keys, hunga, mwanya ngenda gucunga, on this plant me boost, I move on the slide, the luck me coast, the most, the beast, the pass it on you, kurya bubiri that's what we gon' do, kurura bune tujyana ibicu, bitinda zumva n'inshakaza stu, abazumva bosengo bashirisha vuge ngo kumugongo ni nk'iki gikapu tubahimboneza mvugo n'amasako way sha ikibazo cyane cy'amatsiko wenda nicyo nacyo kibanziriza bitanu bya nyuma byo gusoza. Ubona kuririmba uvangavanga nta mwihariko wenda ufite kuri style runaka, wenda bitazagira impact negative ku muziki wawe? Ngiye kuri ngewe nta impact n'imwe mbona, kuko diversity buriya ni ikintu cyiza mani mu muziki, bituma nyine umufana atitegura ikintu giye kumuha. Nk'ubu ngubu bitewe n'imiziki nasohoye mbere sibyo, ntago navuga ngo abafana wanjye wenda sibyo in album ngo bare yiteguye, ntago babyiteguye sibyo, kuko is a whole another thing kabisa sibyo, n'indi experience nagiyemo yawana. Ntago navuga ngo urumva nyine cyiza cyabyo no kuvuga ati wenda ari ukuntu umuhanzi asora nk'ikintu bakamubwira ati situbizi niyo wamubwira izina gusa agahita aririmba indirimbo agiye kuririmba, bari ntabwo ari ubuhanzi agomba ku navigating ibintu byose. Kandi nubwo bivuze ko mva muri rap, kuko ikintu cyose ngiyemo niba afrobeat cyangwa se ari intuza n'ubundi nyuma no ka rap kabisa. Mbibutsa gukora subscribe, like, share and comment. Ikiganiro ni The Lightness Victor, umunsi ku munsi mukomeza kubana mu kiganiro cyacu cyanjye nawe. Hari ukubona gutya wenda akavuga ati draft ni bya bindi by'abahanzi amashuri, ariko ngiye nzi ko amashuri urayujuje byana bitazakureba hanga bikashaka kugusuzugura ngo ukora umuziki nta mashuri ufite. Amashuri abanza wayigiye hehe, ayisumbuye kugeza amaginga ya uri ku master yaringira hehe? Mara amashuri ya primaire nize ku bigo bitatu, ari ikigo cy'igisenyi twamwe ari nize ko ari française, nize SOS nyuma primaire yanjye nize secondaire nayize petit séminaire mani imyaka yanjye 6 mu bimenye turitonda to doza kaminuza ndimo kwiga muri kiste to engineer to
engineer uririmba ntacyo yakwica ku muziki wanga mu Rwanda. Bro, ni gute ushobora gufatanya kariya y'ubufundi kariya y'ubufundi ukifatanya n'umuziki? Urashaka kuzubaka etaje mu muziki man? Nabyo nibyo mu muziki tuzakubita etaje ya dance cyangwa tukubite convention n'undi muziki. Ibibazo byanjye ni 5 nkunda kubaza wenda tunasoza n'ikiganiro. Icyambere ni umuco nyarwanda. Umuco nyarwanda, urubyiruko uri kubona ko ruri kuri kerensa, niko twavuga, niko najyaga numva abantu hakurya bavuga no kuri kerensa, ariko nitwe abantu ba mbere tuzafata iyo initiative, iyo responsabilité kugira ngo ufite umufana, abastari bose bafite abafana, icyo uzavuga, icyo uzamubwira azumva ko gifite uburemere, kubera ko cyavuzwe n'umuntu yiyumvamo akunda. Nawe umuntu wenda tuvuga n'urugero wowe wiyumvamo, yavuze ikintu gifata n'uburemere. Umuco wacu rero ntago twawureka ngo ugende gutya. Ikibazo cya mbere sakwe somo bro, somo guys, mu bisoro cy'urumira bararyinga man. Umusa uziko nawe uri mu basaza wigize uragira inka? Bro, reka inka naragikereka niba naragiriye kuri televiziyo. Ntago naragiye. Reka wenda tugaruke mvuze inka, ariko buri inka ni umutungo w'abanyarwanda benshi. Iyo ufite inka mu rugo man, twavuga ko uri umugwiza atunga, nibwo bukire, ni simbolo y'ubukire mu muco wa kera wacu. Amavuta y'inka bayabona gute? Kera bayabonaga gute mu muco wa kinyarwanda? N'ubu baracyayabona amavuta y'inka mani. Ubona ni amata, kwa kundi ufata amata, sibyo? Ufata amata ugafata urukoko rwayo ukarukuramo, noneho ukagenda ubishyira ahantu gutya, ukarushyira wenda ahantu hashyushye ukuntu mu kantu iminsi myinshi. Iyo hashize iminsi myinshi abantu usanga yabaye amavuta y'inka kabisa. Ukuntu abakobwa beza bo mu muco w'ibwami bakoraga abantu babyitaga, sinzi, manager araza kugusayidira. Ari ukuntu abakobwa beza abaga n'umuco w'abakobwa, umuco w'abakobwa agakura wiyumvamo, kazajya kugira gute? Gucunda. Gucunda. Harya amavuta y'inka si barayacunda man, barayacunda mu gisabo. Mu gisabo. Harya no kujisha man, babyita ngiki? Kujisha kwabaga ari kujisha igisabo ni kujisha no kukimanika. No kukimanika. Ako gace man karahari to. Gace karahari. Ikibazo cyane cya kabiri, hari umuntu wiyumvamo man bikakurenga, ariko nawe muri emotion zirenze, ndi kuvuga muri kare yawe y'umuziki, nonyumvira amatwi ku ruhande. Umuntu meruka ngewe, hari umuntu witwa Tiga, ariko ubu ngubu sinzi simbe mu kuvugiye. Man ngiye ngo abantu babiri banje spira kabisa. Wa mbere nta nundi shamani, abantu bose bishitse rajya bose, kuko every day n'umuntu bita J Cole kabisa. J Cole that's the real shit kabisa. Umuntu bita J Cole na Nastis nawe muramuzi from SA. But inspiration yabo ngiye nkora actually nuzo Nastis ikintu cya mbere mukundira nibyo nakubwiraga, afite diversity lens, ashobora kuririmba ikintu cyose, like wamukupita muri ni unyenspira akenshi to. Like hari nk'ubutumwa mu ndirimbo zabo cyangwa se verses yagufashije? School girl,
cool girl. You dress is sexy and your mama is a cool girl. She let you do the grown folks thing. Let you hang with the boys and they play you like a fool girl. You got your new hat, it looks so good. You write the same nigga's name in your notebook. You're not the same one for class, the one you last smashed. You see me around school and it won't look. I get your waist fine, and no doubt about it. But why she think you hit it and forgot about it? It's cause your mind don't match with your ass guy. But you rock, you gotta be your own mascot. You see you're looking for a man like need somebody. Get your last offer to you that you can be somebody. A doctor, rock star, baby live a life. But you rather wait up on your pillows all night thinking. Even through the joy I feel the pain. Even in the sun I feel the rain. Even when I'm high I feel the lows. Like it's all I know. Hey, Yeah, man. J. Cole. Iyi vasi ni ya Niya J. Cole man, indirimbo yitwa Cheer Up, ni indirimbo nkunda cyane kabisa. ikibazo cyane cya kane ni ryari wabonye tuvuge n'urugero rw'umwana akantu wakoze uri umwana karagusetsa uyu munsi nyine warakuze ubona ko byari ubufu noneho then umaze gukura ubona ko shawo nyine nawe ubwawe uricara ukisa ukavuga ati narindi karitaswe cyangwa ari ubufu akantu wakoze n'akahe Man, tukiri abana twakoze ibintu byinshi by'ubupajya bwa danje, ariko ikintu cyo nibuka buriya twakoze kera mani tukiri bato dufite nk'imyaka ingahe, nibuka twari dutuye mu Migina sibyo, dufite nk'imyaka twari dufite nk'itanu nimba atari itandatu. Twacikaga mbere tukajya kwirebera rimwe tugiye kujya kureba konseri ya Makoma man, turaseserana tutishyuye tusesera muri stade ya kureba Makoma kabisa kiriya gihe wana yari hit man. Twagiye kureba boro yabo tutishyuye turi gukwepa abasekirite ba stade ya kwirebera konseri. Iyo mbyibuze bamwe birenze ahubwo birenze kabisa. cyo cyane nyuma ikiganiro ni The Lightness, tuba dukwiye wenda gukuramo wenda mwa senteze y'ibintu byose twagiye tuvuga. Gusaba imbabazi ni umuco mwiza buri muntu wese wenda ashobora gushyigikira. Sinzi ngiye hari uko mbifata ariko nawe hari uko bifata. Uyu munsi ubona ko abana ku babyeyi babo umva ko gusaba imbabazi nayataye, umuntu mukuru wenda umukorera ikosa nayataye, nyine ukabona ko biri kugenda bitakaza wa mwimerere. Tuzi ko gusaba imbabazi wenda ntago bica umugongo ahubwo bica inzira. Ni nk'icyo kintu wabwira nk'abapeti bakizamuka uzareba ino video akumva ko Yanika ahora kubona mano ukora bino bintu, ariko bro hari aho maze kugera ariko nawe arahashaka kugera, kandi nibaza ko icyo kintu ari imwe muri kiyo gutera imbere. Man, umuco wo gusaba imbabazi ni ikintu cyiza man. Cyambere uba wicishije bugufi ukemera icyaha cyawe kandi ukemera kugiye no kwisubiraho. Man, ababyeyi baba batubwira ibintu byinshi buriya, nuko iyo tukiri bato hari ibintu byinshi tutaba tubona. Nawe uramara igihe umubyeyi akubwira nk'ikintu kubera ko wumva wowe atari icyo ushaka gukora bikakugora kucyumva. Bitubaho benshi man, murabizi serera n'ababyeyi buri bose ariko deep down ukahise ubuzi kakubwira ukuri. Icyo nakubwira man, si bya ababyeyi buriya ni abantu nibo bantu ba mbere buriya bazaguha umurongo kabisa w'ubuzima. Ujye umenya kubumvira kandi umenya no kubasaba imbabazi. Buriya umubyeyi nabo iyo umunanije umubyeyi bwana umubyeyi arakubabarira akabyirengagiza pa nta nicyo byagutwara kumworohereza ubuzima kabisa. Ukaza ukamubwira ati amakosa nakoze ntago ari sawa, nsabye imbabazi. Kuba ni na step ya mbere ababona ko utangiye gukora cyane kabisa. Twibutsa ikiganiro ni The Lightness, komeza ukore subscribe, like, share and comment. Utubwire hari ubufasha bw'ibitekerezo dukenera, haba ngewe haba Drop T, ku mbuga nkoranyambaga zacu wenda yasoza zivuga. Ubundi twebwe ikiganiro cyacu nakagaruka ebana nk'ibisanzwe twizamukira, ariko Drop T nago hari ibyo ashaka kubabwira wenda tavuze imbuga nkoranyambaga ziwe byose naye barangiriza. Murakoze cyane kabisa. Ikintu mbere yuko mvuga social media zanjye, nagiye ngo mbasabe kabisa support, sibyo muhungu wanyu mu support niba mwumvishe nshoboye
mu iyo support kabisa ntacyo byabintwaye. Ikindi nababwira wana yababwiye ndi mu irushanwa rya The Next Popstar, ikintu nkeneye nta kindi ni amajwi. Ndagira mbibutse gutora ni ikintu cyoroshye men, amafaranga 35 gusa sibyo. Jya muri message yawe wandika ijambo TNP usiga kanya 7 wereze kuri 15 noneho ujye kuri social media za The Next Popstar, kuri Instagram ushake cyangwa se kuri Twitter ushake video yanjye, you like it and comment and share, abantu biraba byabaye kuko imana ikeneye kuzamuka. Ikindi kintu nababwira mukomeze mu supporting umuziki w'abanyarwanda kabisa, nimwe tuwukorera n'ubundi sibyo, kandi nimwebwe muzaduteza imbere, so mu supporting tubahe ibyo mushaka kandi dutera imbere natwe. Social media zanjye ntago ngiye buranda gukoresha social media cyane, iyo nkoresha ni imwe yonyine ni Instagram yanjye ni Yannick Drop bifatanyijwe tushyiraho ka gatire ko hasi T, Yannick Drop gatire T. Kuri nise niba kubwo na YouTube channel mwajya mugasubscribing at YouTube yanjye yitwa Drop T, ugasubscribing no kuri YouTube yitwa Illegal. Kabisa ni ibyo ngibyo. Nta kindi twese tubasaba ni support yanyu, ibyiza nakagaruka kuri The Frame 24 TV. Umunsi ku munsi dora twashakira ibyiza byinshi. Kuri Instagram ni The Frame 24 Pixels, bibutsa dukora amafoto meza ajyanye n'icyerekezo, amavideo meza. Ku bindi bisobanuro ushobora kujya kuri Facebook ni The Frame 24 Pixels na Instagram, naho channel yo ni ingi ni The Frame 24 TV. Ubundi ebana much respect abafana bacu. So yeah. okay.